muri ministeri ya siporo tugaruke ku cyemezo navuga ko kitari cyiza rwose ku bigendanye na championnat cy'icyiciro cya mbere hano mu Rwanda aho navuga yuko championnat yahagaritswe ndetse n'indi mikino muri rusange yose yagiye ihagarikwa turaza kureba ese ni cyemezo cyiza ni cyemezo kitari cyiza kuko nabonye abantu bose cyangwa se bari muri monde ya siporo muri rusange bo bati ni gute uhagarika imikino kuba stade itajyamo n'abantu barenze byibuze 40 na kandi babanza kwipimisha baranakingiwe so turabigarukaho byose rero turebe uko bihagaze mu gihe kandi tuzana none kuvuga ku bigendanye n'indi mikino hano mu Rwanda tuze kunyura mu gikombe cya Afrika muri rusange turebe uko ama equipe akomeje kugenda yitegura iki gikombe cya Afrika muri rusange akomeje kwitegura rero tureba Mauritania na Burkina Faso ku munsi wejo barakinye muri Cote d'Ivoire hari birimo bivugwa mu byinshi n'andi makuru agiye atandukanye turaza kandi nanone kunyura ku mugabane burayi ku mugoroba Man United yakinaga umukino wayo wa shampiyona wa Everton none ho baye warasubitswe kubera COVID-19 United yakinaga rereza no kubyitwara neza cyane itsinda ibitego bitatu none no kwitwara neza kwa Scott McTominay turabigarukaho yitiza mu myanya itandatu yongera ifata umwanya wa gatandatu nubwo igifite umukino umwe w'ikirarane ariko kandi turaza nanone kunyura mu yandi makuru igura nigurishwa ryatangiye kuvuza ubuhuha cyane cyane yuko nko muri Fiorentina kuri ubu ngubu Jonathan Ikone yamaze no gutangira imyitozo muri Barcelona hari byo barimo bifuza mu equipe nka Chelsea hari icyo umutoza noneho Thomas Tuchel mukanya yavuze kubigendanye na Romero Lukaku na Boringoli so ngira ngo rero nibindi byinshi cyane turaza kugenda tubiganireho turebe byinshi bigiye ariko nawe ushaka kuza igitekerezo cyawe aho rero dushaka kugenda tuganira kabisa ubundi gahunda zikagenda neza cyane so ngira ngo rero mufashe gatoya cyane dufata akanya twamumariza badutumwe ndaza mu kanya noneho nakirana mugenzi wanjye wa Siri dukomezanya ikiganiro ariko nkubwira ngo ntuje kure ushaka kuba waduha ibitekerezo byawe ni ibintu byoroshye cyane ushaka gukoresha nimero yacu hano cyangwa se ukaba wajya kuri Sports Zone 150 uri kubona iryo jambo ryanditse kuri screen zanyu Sport Zone wongeraho 150 kuri Instagram ubundi ukadufollowinga ukaduha igitekerezo cyawe live and direct ako kanya duhita tugira gute duhita tukigusomera yaba ari igitekerezo y'abinyunganizi byose babyemewe nyamuneka mujye kuri Instagram ushake Sport Zone 150 nk'ikiganiro ubundi gahunda zigende neza cyane ushaka kudukurikira kuri platforms zacu zigiye zitandukanye live kuri Facebook live kuri YouTube aho turiho ushaka kunyura kuri website yacu ndetse ushaka no kasi yacu ni BTN TV umuri unyuze muri Android cyangwa se muri ahandi hose ushobora kuba washaka kudukurikiranira ukaba watubona cyangwa se ukanyura kuri Apple Store ubundi ukaba watubona nahubwira iki rero reka nze mu kanya gatoya noneho nakire wa Siri ariko kandi tubanze turebe n'ubutumwa bw'abadutumye cyangwa se abagiye kugira ngo tubamarize nawe ushaka kuba wakwamaza wazanganya muneka ibintu bikagenda neza cyane ntuje kure iracyari BTN TV Waba wifuza gukomereza amashuri mahanga Ghana Bright Scholar Center Rwanda imaze kuba ubukombe mu kohereza abanyeshuri kwiga muri Amerika, Canada, Ubwongereza, Ubushinwa, Polonye ndetse n'ahandi. Tugana uyu munsi uhitiremo mu mashami arenga 500 tugufitiye mu cyiciro cya Bachelors na Masters. Tunagufitiye partial na full scholarship programs by'umwihariko muri Chypre kuva kuri 50% kugeza kuri 80%. Tunatanga serivisi y'amatike y'indege. Nawe wifuza visa ya business cyangwa tourism yo mu bihugu by'Uburayi Dubai, Turukiya n'Ubushinwa watugana. Dusanga aho dukorera Kicukiro urenze Gatoso na Tibe ugana Rwandex wenda kugera ku muhanda ugana kuri Bralirwa mu nyubako ya Lotus House etage ya mbere. Wanaduhamagara kuri nimero ziri kuri ekra yawe. Bright Scholar Center Rwanda, umucyo w'ahazaza hawe. Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye ni kubw'iyo mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda masoro rwa matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board waruzi yuko matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afrika y'Iburasirazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibindi
Burundi muri Made in Rwanda 2019 shishoza urebe kumuguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma Mama askana nanza buambe None se ko mu nabandi byabananiye wowe nkaba mbono ubikoze ibanga ni irihe Ibanga ni ji ya sana mu gakombe Ku mafaranga 200 gusa ubu urabona ji ya sana yo mu gakombe Injira muri butiki kwegereye wake ji ya sana yo mu gakombe hari ya pome iyicunga ndetse ni umwembe maze uburyohe butaye mu muryango wawe Abifuza kurangura mwahamagara ni mirimo ubona kuri ekra yanyu ji ya sana yo mu gakombe iraryoshye bya sana Dufatanye twirinde turinde nabandi virusi itera Mu rwego rwo kujyana n'isi mu ntego yayo kurandura sida mu mwaka w'2030 Minisiteri y'ubuzima irashishikariza abatura Rwanda twese kugira ubufatanye mu kurwanya sida buri wese agashyira mu bikorwa ingamba zimufasha ubwe ndetse n'izifasha mugenzi we ni muri urwo rwego kuva tariki ya mbere ukuboza 2021 mu Rwanda hose turi mu bukangurambaga bw'amezi atatu bwo kurwanya sida insanganyamatsiko iragira iti dufatanye turandure sida ubu butumwa nubwo ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC Malaika Pamper siri kuri standard y'ibura ikoze mu ipamba 100% ku buryo ifata amazi umwana akaba yayiraramo ijoro ryose adahinduriwe Malaika irorohere cyane sizime zikanyereye zikobora amayasha y'abana igiciro cyo kijyanye n'ubwiza bwazo nimugure Pamper se Malaika muzitwarane na rangete zazo umunezero utahe mu muryango waburangura wabugura kuri detaye Malaika urayisanga muri shi Winjiriye mu marembo arebana na gare komeza iburyo bwawe ni mu muryango C054 urahasanga kandi n'imyambaro y'abana iteye amabengeza ibi byose kandi wanabigurira muri downtown hateganye na Lagarete mu muryango J46 telefone yo ni 0788 46 14 Ntukikwe kuri Novelas TV. Je m'appelle Carmen. Nitwa Carmen. Iyi ni inkuru y'uburyo nageze muri Afrika. Carmen afite urukundo ndetse n'ibyiyumviro byo kwibera muri Afrika. Kibabaje ariko kugira ngo bigereho agomba kubirwanira. Irebere byihariye urugendo rwa Carmen na Julia muri serie nshya yitwa De Vie kuri Novelas TV kuri channel ya 33. Kugira ngo utacikwe n'ibyiza, gura ifata buguzi ryawe rya Canal Plus uyu munsi ukoresheje MTN Mobile Money. Aho ukanda akanyenyeri 182, akanyenyeri 3, akanyenyeri 1, akanyenyeri 4, akadirisha. Ku bindi bisobanuro, gana umucuruzi wemewe wa Canal Plus cyangwa uhamagare kuri 2200. Tekno Yes Phone imena mukubagezaho telefone za rurangiza twabaza byizihiga muri byose Phantom X kabuhariwe mu gukesha amafoto kubwa kamera yayo ya megapixel 56 ndege ububiko bw'amajiga 256 n'izindi nyinshi nka Camon 17 Pro Spark 7 twashyira ama TV lisi n'andi ma application yose hifashishijwe imashini yabugenewe ukanahabwa n'izindi mpano tubafitiye promotion yemuje aho ukura telefone ugahabwa indi ya kabiri dukorera mu mujyi hafi ya City Plaza hari icyapa kinini cya telefone cyanditsemo Yes Phone na Nyabugogo mu mashyirahamwe iruhande rwa Airtel Center ibindi bisobanuro wahamagara kuri 0788 21 13 25 nyuma yo kuwamamariza abadutumye aho nawe nyamuneka ushaka kwamamaza ibikorwa byawe nawe ushaka waza ukatugana ubundi gahunda zikagenda neza tugatangira nawe kukwamamariza kuko iyo wamamaje iwacu gahunda ziba ari sawa cyane ngira ngo rero nkuko nabwira ko ngomba kubanza kwakirira mugenzi wanjye wasiri wasiri umeze uti meze neza ko wifurebye ko wifurebye imvura se ntuyibona Imvura yari cyarize. Imvura yaguye. Kora ku kuboko kw'intebe. Yaguye kwa muganga. Kampare ku kurushye rw'intebe. Nzamure kaji hano. Intebe umuntu wayikoze yarakurebaga. Sha wagira ngo yarazi icyo nzayimaza rwose. Cyangwa nuwazanyije wakurebaga. Byose. Kwipfumura nabi. Urayibabaza. Uyu ariko. Urayibabaza. Ni experience yo kunywa nyine. Amaji.
Meze neza se? Ya ndashimira Imana n'umuntu. Dore umwaka urashize rero. Sha urashize waseritura urangije kabisa nuko bishimira Imana. Iketeke ko hariya yabeshe. Erekiteke. Hariya yarabeshe. Ura mutise suswe yagiye kukora nyine? Yarabeshe rwose. Yarakoze ibara. Yakoze ibara ahubwo. Ntabwo yarari koze. Namuhamagara mubwire nti nuko warakoze. Nuko warakoze. Ya umwaka washize rero. Hasigaye n'amezi make kugira ngo tugire abantu tujyana kuri match ya Arsenal na Manchester muri Gorilla Games. Ya cyane kabisa wagira ngo warunabize ko rero nabyo tunahera abantu bo bashaka kujya mu Bwongereza. Mu mujyi mukuru w'Ubwongereza London. Ariko urumva ko kandi mu mujyi mukuru w'Ubwongereza London ukarara muri hotel ya London. Washaka ukajya ugatembera ako none utekereza utsindiye ariko hari n'uburyo ushobora kwitsindira wari ufite gahunda yo kuzasohoka nayo n'umuntu noneho wowe itike yawe of course ukashyira ku ruhande pembeni icyo bigusaba ni kujitekereza iranda ni nyine akaba ariho yimuterera umwana akavukira iranda nica uko byaba ari umutira atavuka ari umwongereza cyangwa se akajyayo nk'umuntu asa umuntu twita harya baramwemerera ko barabemera nusa benshi sujya ubona ko bajya no kubyara biterwa n'amezi wa muntu yagiye kubyara ntago ugenda afite nk'atanu kereka ari impamvu yihutirwa ntakumeza uricyo bigaragara asha nta mudepite ujya upfa kuva mu gihugu kwa ariko baragenda kuko itunguranye oya urumva hari n'igihe bagenda bagiye kubyarirayo gusa abenshi bagenda ari nacyo kibajyana kubyarirayo Jire umuhungu akavukira London oya ntago ngiye akavuka yitwa Craig Jire London nde ntago azaba nawe mu producer witwa London hari umu type w'umunyamakuru akora kuri VOA haciyemo igihe ariko igihe VOA yakinaga umuziki zanjyana nyine z'inyamerika zose ziba zigezweho zasohotse icyo gihe ubundi ubu ngubu yabaye iy'amakuru gusa ngira ngo ubundi kuva amasaha saba kugira amasaha 11 yabaga ari umuziki hari umunyamakuru wari uriho witaga Larry London yarakubitaga iyo washyiragaho ukavuga uti Larry London niwe uriho baravuga ati sindi bumve umuziki ugiye kunshwanyaguza induru zivuga ubundi kabeza ukavuga uti wapi ubwo rero urumva ko atari ibintu byo icyo bigusaba ni iki rero ni ugutegesha amafaranga 1000 kuzamura ubundi ukajya mu banyamahirwe bashobora kuba bakwerekana izo tike ibintu byawe byose bizishyirwa na Gorilla Games gahunda zose zikagenda neza zose zigomba kugenda neza wowe icyo ukora ni kimwe kandi akanyenyeri 8 7 8 niba utariyandikisha mu bantu bifuza kujya bahora babettinga cyangwa utaragira account yawe muri Gorilla Games banze uyikreye nugera bagusaba promo code BTN rimwe ntuyibagirwe niyo tugusaba gushyiramo kubera yuko iyo ngiyo nuyikoresha uranahabwa amafaranga 500 y'ikaze yo gutangira gutega ubwo ayo 500 baguhereza y'ikaze wongereho n'andi 500 yawe ubetting ukora ipari y'igihumbi umuntu ukoze ipari y'igihumbi niwe winjira mu banyamahirwe bazatoranywamo ushaka kuyakoresha ushaka gutega none nta yandi ufite akaba ari yaguha n'igishoro cyo kujya mu banyamahirwe ugatega ukarya shampiyona y'Ubwongereza irahari cyane iyi weekend ya Espagne iraba yagarutse mu Faransa baraza ko bari gukina Coupe de France nabonye ku cyumweru ikipe ya Paris Saint-Germain izaba iri gukina n'agakipe ko muri National League kitwa Vene ibintu nk'ibyo iyo match nayo wayi betting hazaba ari imikino myinshi yo kubettinga muri weekend ariko ukuntu ako gakipe ukavuze nawe washyize wateretseho imitungo oya ejo se byagenze bite muki subize ko ntajya mbetinga none magira amaboko yeee twitangirire n'amakuru ariko ubwo mutangire mukore pari y'igihumbi ikindi ni uko nanone ziragenda neza Gorilla Games ku bufatanye na SP nanone hari andi mahirwe yuko noneho ushobora kunywesha kuri sitasiyo ya SP ukagira amahirwe yo gutsindira ibihembo birimo nk'amakarita yo kunywesha esanse ku buntu guhindurirwa amavuta ku buntu ukazajya no mu Bwongereza nawe kwirebera match icyo bigusaba ni ikintu kunywesha niba ufite imodoka ku 2020 kuzamura cyangwa se moto 3000 kuzamura ubundi bintu bigenda bite iyo umaze wowe uragenda ukanywesha
iyo urabona ufite imodoka urangiye kuri station uramwesheje iyo umwesheje direct uhita ujya mu banyamahirwe gahunda zikagenda neza rwose so reka twitangirira ikiganiro rero dutangira ikiganiro reka dutangira ikiganiro tuhere kuri championone ntago tunayitsindaho cyane kuko wenda hari n'ibindi tuzakuganira ariko ntago dutenda kuri championa cyane ahubwo turebe nyine imikino yabaye ku munsi w'ejo ni ukugira ngo dusoze umunsi wa 11 muri rusange hari habaye imikino igiye itandukanye ekipe ya Kigali yakinye n'ikipe ya Mukura Victor Sport Elwazir uyu mukino waje no kurangira ekipe ya Kigali itsinzwe ibitego bibiri kuri kimwe ibitego bya Chabarara ndetse n'ikitego cya Cedric So ikipe ya AS do Kigali yari giye gukina idafite captain wayo Haruna Niyonzi murabizi ko numaze imisi yambara brassari ekipe hanyuma Ntwari Fiacre yagiye ku ntebe nyuma yuko yari amaze imisi arwaye yanagarutse asanga Batesha Mirelo w'umunyezamu ugomba kugirirwa icyizere nawe yari yavuye mu izamu hanyuma urebye ku bakinnyi ikipe ya AS do Kigali yari yabanjemo defense yo ntigeze ihinduka usibye wenda Musore wavuyemo akiyongeramo bishira hanyuma ahubwo defense yari yahindutse cyane kuko ku mukino wa mbere wa gasogi bakinnye wibuke ko yari yabanjemo ari na Rurangwa Mose yari byahindutse rero yari yashyizemo ari ashyiramo kandi nanone n'uyu mugabo witwa Bishira Latif erega arwo arimo aragerageza ngira ngo arimo aragerageza partnership ashobora kuzajya akoresha kubera yuko cyangwa se abakinnyi ashobora kuzakoresha urumva ekipe mu minsi ijeze yari irimo itsinda Mutoza mushya buri yazana n'impindukazi. Nayo mpamvu urahise avuga ati kapiteni. Santrale yo nicyo kintu cya mbere yahinduye. Sinzi yari yarabaye muri ekipe hari karite yabonye mu mugabo witwa Ari. Kwitonda Ari ni umuhungu bavanye muri Vision. Ashaka ntiyakinaga kubwa Eric. Ari ni umukinnyi wo kuri kabiri. Abantu barabyibuka kuri match ya Confederation ya DSMP. Yagiye masimbuye. Akigera muri ekipe ya Jimmy Mulisa we nyamukishije kuri kabiri. Byihuta shisha itabona yahise amwinjiza mu kibuga nk'umukinnyi muri defense centrale imikino ibiri akinnye umukinnyi utarahindutse n'umwe ni Ari bikikubwira ko nyine Amos avuyemo haje bishira ariko Ari ntarimo arahinduka nuko abarimo baramuturuniraho yego arimo arareba rero uwo bazajya bafatanya umusentro wa mbere utarimo urahinduka muri AS Kigali ni Ari imikino ibiri yose arayikinnye kandi agakina n'iminota 90 hanyuma ubwo uruhande rumwe Christian yarahari yari yahashyize mukonya urundi ruhande rwawe ruriho Rukundo Denis hanyuma mu kibuga hagati harimo Piero wenyine mu basanzwe bakina kuko Sefu ntiyarahari Haruna ntiyarahari Kakure Mugani Fabrice ntiyarahari yakoreshejemo Ndekwe hanyuma anashyiraho Kayitaba Bosco uruhande rumwe rwacagaho rugira yabo Hassan seko bitagutunguye ni imbere mvuga biramahira bedaca ku rundi ruhande oh yes imbere imbere nyine abedi yacaga ku ruhande rumwe rugira yabaca ku rundi hanyuma uwataka yarumwe yari cabarara ari guca yari yigiye imbere imbere tu ari kwataka yari yigiye imbere gato ko bitoroshye Hanyuma ubwo Brassari yari yongeye kuyambara Rashif Bitira bishira mu mbabarire kuko ni we kuko kapiteni urumva ntabwo yari ahari urumva ko yari anarwaye covid 19 sinzi niba yaba yakize hanyuma Chabarara mukino yawutangiye neza cyane ahusha uburyo bugiye butandukanye ku buryo yaje gutsinda igitego cya mbere mu gice cya mbere kiza no kurangira batsinze igitego kimwe ku busa umunota 57 kuri assist nziza cyane uyu mugabo yaje kongera gutsinda ikindi gitego aza gutsinda ibitego biri muri uyu mukino byese binamugira top scorer muri musa 11 kuko amaze kugeza ibitego bigera kuri hafi 11 impungu yitwa Kayitaba Bosco uri wagarutse mu kibuga nawe yabonye assist ya mas kuri assist umugabo ucyo yakoze ngo tereka mu izamu gusa bibaye ibitego biri kuri kimwe umukino uza no kurangira bawutsinze ku bitego biri kuri kimwe nyuma yigiye kinini bari mu kiza cyo kudatsinda Jimmy Mulisa abonye insinzi yiwe ya mbere imikino ibiri Jimmy Mulisa ari unbeaten ya ari unbeaten navuga yuko impinduka yakoze ni nziza kuko zamufashije cyane kuko yese anatsinda kandi none ubwo itutsinda ekipe nka Mukura ntabwo biba byoroshye nayo ishaka amanota yagombye kuza J reka ngo ri statement aka karuko kabonetse mu Mukura ikintu cya mbere igomba gukora no gushaka umutoza mu maguru mashya iri mu ma ekipe afite squad iryoshye byo ku rwego rwo hejuru bafite squad nyine iryoshye tu uyirebeye ku ruhande ujyamo uvamo ugira ate bafite squad yo ku rwego rwo hejuru erega reka nkwereke none se turebye ekipe zose ahangaha wa mugani duhise tubihuza kuko nize ekipe ziri gukina AS Kigali nta ekipe ifite squad iryoshye kuruta ya AS Kigali
ariko umutoza arirukanwe kubera ko nta musaruro yatangaga. Iyo ufite abakinnyi beza ariko udafite umutoza mwiza byanga bikunda birakugora. Iyo ufite umutoza mwiza ashobora guhindura ekipe. Ariko ntaga ekipe yonyine ishobora kwitoza ngo ikine ngo mvuge ngo turakina ibi ngibi tuzatanga umusaruro. So ubwo nutuza gutegereza tukareba niba Canisius bari buze kugumya kumereza amahirwe ariko Canisius ntaga ari kuri calibre gutoza ekipe ya mukura ngo ibone umusaruro. Harya ruremesha bari bamuhagaritse igihe kinini. Bamuhagaritse. Ariko guhagarika ruremesha ikipe ukayiragiza ni ikosa rikomeye wa muntu. Ni ikosa rikomeye. Ikindi kibazo cyo kwibaza ni kuza kumenya niba Fiacre ari buze gusubira mu izamu. Ahubwo niko kantu nabiye tukivuga kuri squad tuvuga ku bazamu ni kuri Bateshamiru navuze ngo icyari cyarabuze ni umwanya wo kugira ngo akine. Uyu mugabo yafashe time yo kwitekerezaho yaraye kinye match yo kugwego rwejo. Nimwe turi kuvuga ko ikipe ya SD Kigali bayinjije igitego kimwe ariko bishira ugashyiraho ari ugashyiraho n'umunyezamu wabo witwa Shamiru Bate. Bateye match yo kugwego rwo hejo. Shamiru Bate ngiyewe nta kubeshya ngiye. Ahantu haberaga ikibazo. Ubazamu w'ikipe ya SD Kigali. Jibure sinzi niba muri sari bujya decide gutora abanyamahanga bake kugira ngo bigere ku rwego rw'uko agomba kuza gusigarana n'umwanya wa Shamiru Bate. Ariko kimwe mu bintu byagaragaye ku mugoroba byanze bikunze agomba kujya mu kibuga. Uzi impamvu abanyamahanga batanu ntabwo ushaka gutwara igikombe udafite umuzamu mwiza. Icyo cyubanzo kimenye kandi ariko ngira ngo nubwo yahamagawe ejo bundi Fiacre muri national je tutanigoye ubundi bwo ntiyahoraga kuri benshi bivuze ko muri abanyamahanga batanu arimo arahari nyine. Ariko ikibazo umutoza we yashaka kuvuga ngo ntago ninkira wenda umunyamahanga mwizamu hari umwanya w'imbere kandi ari kuri benshi. Icyo nicyo kibazo rero kibagira ngo ni batanu bemewe kuri match. Umutoza umuntu ari muri abo batanu. Umutoza udashobora no kwinjira mu izamu. Umutoza udashobora kudecida ngo avuge ngo ngende akora iki kintu kiniki. Na utazi kuko none se ngo mugarije muhariya. Reka tubanze tubara abanyamahanga. Kuri match bakore Pierre akina nk'umunyamahanga. Cyane. Kakura akina nk'umunyamahanga. Cyane. Saba akina nk'umunyamahanga. Cyane. Rawari akina nk'umunyamahanga. Ubundi se saba ngaho. Ese ntibirangiye. Hari ubundi munyamahanga se urimo. Reka twongere turebe. Mvuze Kakure. Nibyo. Vuga Piero. Yego. Vuga Rawari. Vuga na Saba. Na ye. Nari na Shamiru nyine Bate ni uwa gatanu nyine nanjye niba ndi kuvuga. Kakure, Piero, Rawari, Saba. Gusa nta wundi munyamahanga urimo muri Kigali. Chabarara. Niyo mpamvu urumva baraza bose reka nkubwize ukuri agasigara niba ufite umwataka nka Rawari ahari ukaba ufite Chabarara Saba uramuzanira iki? Ikibazo tereka hanze umanura ishanyarazi ryitwa Bate kuko yamugariye mu mukino inshuro zirenze imwe yakarumye situation minota itanu ya nyuma bari bamaze kongeraho. My friend ndavuga nti uyu munyezamu ntabwo asobanurira abantu ukuntu yari ari hanze nta kintu kimwe ushobora kubwira umuntu. Ntabwo twari urebye ibitego Rayon Sports yabatsinze n'uburangare bwa Fiacre ijana ku ijana. Ndakubwiye ngo ntabwo twari igikombe cya shampiyona udafite umuzamu mwiza. Icyo cyo ni ihame. Urareba match nyinshi bagiye batakaza ya kimwe kuri kimwe iza kimwe kuri kimwe izo bagiye bishyurwa izo bagiye bishyurwa uragenda usange n'imikino itandatu muyo batakaje harimo imikino igera kuri itatu ine harimo amakosa y'umunyezamu avuga y'umuzamu. Uribuka igitego Yusefu yamutsinze? Urakibuka kiriya gitego Angle Firme umuntu ari muri Angle Firme akagutsina ku nguni yindi unahagazemo ahubwo byongere uhagazemo poto witwaga ko wafunze niyo yamutsinze so kuri AS do Kigali yatsinze ku mugoroba ariko binasiga isura yuko hari abakinnyi bamwe namwe batakoreshwaga muri AS do Kigali ariko bashobora kuba batanga umusaruro kandi ikipe ikaba yabona amanota atatu yose y'imbumbe muri rusange. Ya cyane kabisa tunyarukire noneho ku yindi match ubwo ni match ya Rutsiro ndetse na ekipe ya Gorilla. Ekipe ya Rutsiro yakoze ibyo yagombaga gukora kudasaruye amanota kuri izi ekipe zirimo zimangamanga hano hakiri kare byazagorana ko si wenda niyihutishe tugere mu mukino hagati. Niho navuga yuko hano ubundi niho gushakira icyo bita amanota. Ekipe ziri kuwayawaya Gorilla ntabwo iri tayari pe. Si ikibazo cyo kutaba tayari. Ese abantu baribuka ko izi kipe ebyiri zazamukiye rimwe
Izi kipe ebyiri zizamuka ba Rutsiro na Gorilla abantu benshi ba predictingaga ko Gorilla guma mu cyiciro ariko ikipe ya Rutsiro irasigara nyine zongera itimanuka nta muntu numwe watekerezaga ko bazakora sezo ya mbere imeze nk'iri yabakoze nta nwa watekerezaga ko iyi kipe ishobora kuba ya survivinga kugeza kuri uyu munsi ikabite no makipe ago ari kuri ari muri zone rouge nuko Gorilla hari uyu munsi Gorilla ni ikipe idafite umurongo urashobora kumenya ngo ifite abakinnyi bameze gutya urashobora kumenya ngo ifite intego zimeze gutya nyine ni ikipe irongo idafite icyo yica n'iki kiza ese intego za Gorilla mu cyiciro cya mbere ni izi ntazo kuko yore nuko amamaza se za modoka bacuruza nukuzamura impano bakagurisha muri za APR na Rayon Sports intego za Gorilla muri championnat ni izi nta ntego iyo ugiye kureba Gorilla ihari ubu ngubu nta ntego ihari koko buriya ikintu iyo ugiye gutangira ikintu ntekereza yuko baje mu cyiciro cy'abakinnyi abakinnyi barenga 42 bakora iki se kora icyo kibazo Gorilla uzaje kuri regionale yakinnye ibifite abakinnyi bari kuri bench sibyo n'abakinnyi 20 bari ku mukino ubwo bose yego baba bafite abandi bahaga bicaye muri stade baje kungana neza neza n'abari mu kibuga ku makuru mfite Gorilla ishobora kuba ifite n'abakinnyi barenga 40 ese urabona ya niba uzana n'abakinnyi bose ariko ukaba udashobora gukuramo abakinnyi bashobora guha amanota kuri ekipe nikubise hasi ndapfa ndahwera bakimara gusinyisha kishe ndabuze umwuka ikipe igamije iki uyu munsi turimo turavuga Rutsiro nyine ni akarere ka Rutsiro niba wumvisha akarere ka Rutsiro usibye ko bafite amahirwe make yuko badakinira ku kibuga mu rugo ariko ni ikipe mbere na mbere ifite abo baturage ihagarariye ihagarariye iryo shema ry'akarere ibi bizi neza ko kuba bahagaze mu kibuga ni umuturage wa gatsi wa Rutsiro mu mbabarire bahagarariye mu kibuga buri kimwe cyose kuva ku muzamu kugera hehe bahize ibyo bakina nabyo rega niyo mpamvu nawe uze kugenda urebe niba izo za buriya none ubanze urebe kugira ngo ubyemere Rutsiro buriya niya ekipe y'umwaka ushize nta n'abakinnyi bakomeye benshi yigeze yongeramo yongeye ntabwo ari benshi yongeye ndibuka abantu bagiyemo niba siba iragire Saidi Rure nawe yagiye na Rure yagiyeyo ntabwo ari benshi ntabwo yaguze cyane ahubwo ugiye kureba usanga nta n'abakinnyi bayo iki ni kimenyimenyi ntabwo yigeze itaka ambara mbasa umwaka ushize bari bamufite yagiye mu ngubu umwaka ushize bari bamufite cye bari bamufite rambaramba ubushize rambaramba yarahari rambaramba umwaka ushize ikintu kimwe rero gihari ni ukuvuga rero ngo kandi none ubanza no kureberega uburyo wa spendinze uburyo ekipe mugiye gukina uziko Rutsiro yageze kuri level yuko uribuka Andrew Butera asezererwa muri APR bakimara kumuha release baramukontakse ubushize nibwo barokereza cyane kuko erega si nawe wenyine iyi sezo muri sama Andrew Butera Rutsiro yararwanaga imushaka ni ukuvuga ngo ni ikipe ifite target y'ibyo ishaka none se ubu bafite umutoza wamaranye isezo ebyiri ngajya ku nshuti zawe umbwire nge ndebe akareka hano nta kirimo buri juni 13 birukanye umutoza ahubwo ze bamwe kandi ibyo byose ahantu bibera ikibazo ntabwo birukana umutoza kuko yabuze umusaruro completely baramuvangira bafite abanajyu bari hariya birirwa mu bintu byo kumuvangira gusa bagize batya bagize bate uyu munsi juste projet yose ekipe imuteretse ku mutwe uyu mutwe wa juste muntu atangiye kuzaho uruhara ni project ya Rutsiro arimo aratekerezaho arabizi ko Rure yamaze kurangizanya na polisi aramanuka i Kigali baza mujyane kuko azi ko amukeneye iragire Saidi yananiranwe n'abantu bo hepfo iriya mu karere ka Huye aramanuka amuzane buriya azi icyo akeneye tukaba tugiye kuganira na perezida wa Rutsiro yari ari hano buriya bafite n'umushinga wo gukora imeze nk'amakademi bazajya bakura amasaje cyane mu gihugu hose bagakora tuwa bagashaka amabanye abakinnyi uratekereza ekipe ibaze ekipe ifite iyo mishinga va no kumushinga gusa va kuri uwo mushinga gera kuri level yo kuvuga ngo ufite resistance yo kugumana abakinnyi imyaka ibiri gashira amavabayama baricaye baratuje nge ndibuka uribuka kwanza uribuka ko novabayama yambaye brassard yicaye atuje nta n'ibiri byo kujaraza arashaka kumanuka i Kigali uribuka nge reka mbanza nkubwire gato uvuze kuri proje y'umutoza mpita nibuka uribuka ukuntu bavuga ngo umutoza ngo Justin Bisengimana ngo yamaze kumvikana n'ikipe ni Musanze bavugaga icyo gihe ngo Musanze yatenserimo imwe
president twara mu Musanze yashakaga abantu benshi twara muhamagaye turamubwira ese president nibyo koko umutoza agiye kugenda abo babivugana ahubwo naba bamwifuza ati koko umutoza adufitiye amasezerano ikiza cyahari ni hahandi uziko udashaka kumva umukinnyi numwe barimo ba complaining ngo ntitwahembwe uribuka muri covid no kuri ibyo ngibi muri cyaje cya covid ama equipe yasa zindu inzara ibuze wavuye kuri nje ndi kukubwira ngo Nova Bayaman yabaye muri APR cyane yabaye muri Kigali yabaye muri Rayo cyane agatwaramo nibikombe none se tetereza ikintu kiri gutuma nyine yumva ko Kigali atahagaruka mutipe ameze neza ntibahemba menshi ariko bayaguhera igi ariko ngo rutsira ikintu bita guhembera igihe ni utama ngico rero igitego cyo ku munota 11 cyatsinzwe na Cedric cyatumye ikipe ya Rutsiro yiyambarira iyo myenda yawe mubona ari n'umutuku ni orange ni orange eh ku ishoti remere cyane cyo ndori yakoze no kujya gutoragura umupira mu izamu gitego kimwe kusa cyaje no kurangiza umukino gorira gumya kwicerera ku ntebe idafite icyubahiro na kimusibye kwihitike byo kumanuka mu kiciro cya kabiri Ya, ngira ngo nibyo ngibyo rero. Turebe none urutonde rwa championnat. Ko se natwereke urutonde turebe uko ruhagaze. Waho ekipe ya Kivu Sport niyo ya mbere n'ubwo kugeza kuri ubu ngubu. Fite 28 ariko yakoze amakosa kuko APR igifite ibirarane bibiri iro rushwe inota rimwe. Cyane. Kivu hano yaradekonye. Yaradekonye cyane. Yishe kuruse irabizambya. Ayi Kigali yazamutse ifite amanota 20 iri ku mwanya wa gatatu. Hanyuma ikipe ya polisi iri ku mwanya wa kane nayo ifite 19 nganya na Rayon Sport hanyuma ikipe ya Musanze iri ku mwanya wa gatandatu ifite amanota 16 hagati yayo na Rayon Sport arimo amanota agera kuri 4 hanyuma Espoir ifite amanota 18 Mukura ifite 13 iri ku mwanya wa 8 hanyuma Gasogi ifite amanota 13 iri gushakana urutsiro yakiri ifite amanota 17 iri ku mwanya wa 11 yazamutse yacyafite n'ikirarane igomba gukina ifite n'ikirarane eh none se iramutse igitsinzi itagera ku mwanya wa kangana uziko iyo goririza kuyitsinda goriri bazamera kubira ariko ke bawe ibaze rutsira reba hano rutsira yagombaga kwita ikongoboka ikaze ika joininga za etense na za etoile ariko nyina ahangaha niho itu utinyira wa mugani wa nepo kuko iyo hani yo ukoza feri nk'iyi ngiyi ubundi kipe nk'iyi ngiyi urayitsinda ikipe yagusanze mu rugo uratimbura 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 nta bibi champion ya rutsiro haramaye cyo vikosa yakoze muri yuri muri kurusi ya championa hari game utagomba gutakaza nkuko apeli ibigenze niba ari espoir irusha imbaraga irakubita cyane niba ari ikipe ya Mukura irakubita niba ari ikipe ya Gasogi irakubita niba ari ikipe ya Marine irakubita niba ari Bugesera irakubita apeli nshobora gukora ikosa ryo kumva ngo yanganyije na Marine hano Kigali yajya kunganya na Etenseri iyo ngiyo hirya iyo ariko nabyo bishobora kuba kabiri kikurikiranye Marine yo ntago byapfa no kunganya irusha ingufu nanjye narinjijwe mumbabarire ngira ngo tuve kuri championa rero ubwo nuko bihagaze tuzayigarukaho mu kindi gihe ubwo ni mu kwezi gutaha kundi kwa kabiri ariko tuzatugaruka ku makuru yayo da ntacyo araba bashaka abakinnyi hari iki ariko induru zigiye kuvuga uzabonyumvira hari abazajya baba batahembye nibyo nanjye ndi kuvuga ntacyo ntabwo amakuru ya shampiyona twayabyawe so ngira ngo rero nibyo ngibyo tunyarukiriye kuri shampiyona n'ubundi yahagaritswe byamaze guhagarikwa ukwezi cyane cyane ko nabibonye nijoro masaa 2 n'igice saa 3 gutyo nibwo itangazo ryari rimaze gusohoka muri minisiteri ya siporo aho rero bavuga yuko shampiyona y'icyiciro cya mbere hano mu Rwanda ihagaritswe ndetse ubwo n'indi mikino nubwo wenda andi yo mu yandi mafederasiyo nuko wenda imyinshi itari irimo no kuba ariko siporo izi zikorwa abantu bari kumwe zahagaritswe niko navuga amarushanwa ekipe zemerewe ngo ni ekipe z'igihugu ekipe z'igihugu cyangwa se ekipe zigiye gusohokera igihugu ya nizo zemerewe gukora iyo kampu gukora amakampu muri rusange kimwe mu bihari iki cyemezo sinigeze nyakira kuko hari izindi ngama nyinshi zari bufatwe zirenze ko wasubika shampiyona nkuko bicaye bakabona ko ikijyanye n'abafana kuza ku kibuga ari ibintu bagomba kubanza gutwara biguru ntege byari byiza ko no guhagarika shampiyona bagira amabwiriza amwe n'amwe babanza gukira babona naniranye bakagira umwanya wo kubahagarika shampiyona kimwe mu bintu bihari ji uyu munsi byari byoroshye guhamagara aya ma equipe yose agera kuri 16 ukababwira ibyo kwikingiza niyo
urabona agiye kujyamo iyi treve internationale urwanda rugiye gukina imikino igera kuri ibiri aka karuko kari kagiye kubonekamo warunganya wo gukiriyaringa buri kimwe cyose kuba tari ikingiza kuba taragira bate niyo bamari iyo minsi wenda bakirimo kurwana n'iby'inkingo n'iby'iki ariko ukabanza kwabwira ko champion igomba kugaruka buri wese yamaze kwikingiza icyo ni kimwe ikindi cya kabiri covid yabaye nyinshi hanze nyine covid yabaye nyinshi nabigeze ku rwego rw'uko abantu ari kuba icyangahe bingahe icyangahe magana ngahe urumva abantu ni benshi biroroshye kufata icyemezo ukavuga ngo no deka abakinnyi tubarinde niba mwifuza gukomeza championat kujya muri camp byabashobokera tukamaze tukareba ko ubwiyongere bw'ubwandu banza kongera kugabanyuka mukava muri camp nanone hari ibintu byinshi byo gufata icyemezo hejuru yo guhagarika championat wasiri nge nanje turi kumwe cyane kuko nta guhagarika championa mbona ari cyo gisubizo biri mu byemezo nahise neruriraho ndavuga nti abantu muri Minisport ku kintu cyitwa football ni ikintu batumva biranagoye ko wabyumva ko hari geste nyinshi twabonye iyo ije ikura ikintu cyose n'abantu batazi imvune z'ikintu cyitwa umupira w'amaguru je ariko ziguhagarika ukwezi niko hari ikipe nka Rutsiro yaravuze ko yarakoze budget ikavuga ngo twebwe tuzahimba kugeza mu kwezi kwa gatanu championi iraza kuba irangiye umwongereho ukundi kwezi oya sinarutsiro gusa ahubwo n'izi za APR za police okay tujye wenda zose kwa ngo wowe wishe budget y'umuntu cyane kuko uburyo bwo gutegura umukino bwiwe urabwishe nacyo n'iki musayidiye buretse reka tuvuge ahantu byishe ni henshi uburyo bwo gutegura imikino urabwishe uburyo bw'imibereho y'abantu urabwishe kuko iyi football ni akazi kuri benshi ubahagarikiye akazi rwose reka tuganire ikindi nanone uretse gatunkwereke ufatse ekipe z'abantu ku giti cyabo bigenga n'urugero sibyo wasiri ni ukuri kw'imana urabizi ko kubona amafaranga biba bitoroshye none amafaranga umupira ni imwe muri mu bintu bihenda ku isi umupira urahenda wabyanga wabyemera umupira urahenda uzabirebere no kuri nationale yacu cyangwa iki uzabigereranye n'abandi no muri ministeri nabo barebe bagereranye yasizo ekipe zitwarangaye yari football cyangwa yari basket cyangwa za volley bitwa ugereranye ntabwo gufata abantu bangana gutya ama ekipe 10 nangahe y'icyiciro cya mbere 10 nangahe 20 ndumva ari 20 y'icyiciro cya kabiri warangiza ukabafata bose ugahituza ibyo bakoze ukayigira zero ukavuga uti turahagaritse niki cyane aniranye se njyewe sinzi niba urabona ibice bigiye bitandukanye biri mu nzego z'ubuyobozi ari ingamba zigiye zitandukanye bagiye bafata mujyi wa Kigali bari bahisemo kuzaturitsa ibishashi bavuze bati no nabo bakoze bara sinzi niba ministeri ya siporo nayo yatanguranwaga kugira ngo igaragaze ko irimo irakora aya njye ariko nk'ejo sinzi niba bari barimo baratanguranwa kuko ni ikintu ureba ese umufana byari ibyo kumuhagarika byo nibyo sawa aho ngo twagukomeye amashyi ariko se umupira wuhagarikiye iki uyu munsi utubari turimo turakora aho umuntu arimo arinjira atipimishije aho umuntu arimo arinjira bitagenze bite icyo ikiri gusabwa ni social distancing uyu munsi abantu barimo barajya mu rusengero bagasenga wasire kankwereke ko tujya muri stade tujye kureba imipira nta bafana bari bemerewe sibyo wasire wari winjiramo hari uti uterekanye ko wikingije uko wikingije ko wipimishije no kwikingiza ariko no kwikingiza of course no kwikingiza yego wari winjiramo ngo bikunde biri muri screen kuri match yego nibyo nane niyo kubwira kuri match haza abantu aka kantu nakoze kukagarura sinzi impamvu nari nibagiye kubikubwira ni ukuvuga ngo uyu munsi niba ekipi ifite abantu barwaye turabizi nyine bipimishije no barabizi ko niba umuntu arwaye nta mpamvu yo kumuzana ntabwo ari buze kuri match ntabwo ari buze none se ejobundi gasogi ntiyakenye ifite abakinnyi 13 nibyo rero nanjye nari ndimo ndakubwira uyu munsi muve kuri ibyo bintu byo guheza inguni byo kumva ngo umupira w'amaguru ni abantu badafite uruvugiro ni abantu tutari dufatira ibyemezo uko dushaka ni ibintu tutigeze dukina ni ibintu tutakurikiye ni ibintu tudahereza agaciro ibi bintu iyi ntambara murimo muratangiza ntabwo yoroshye rimwe na rimwe hari igihe abantu iki n'icyo ari cyo cyose abantu bo muri minisiteri bakora nta na kimwe kizatuma basiketi iva
kumwanya ririho gukundwa ngiye gusimbura football ntago bibaho ntago ibintu bizashoboka ntago bibaho ibintu ntago byashoboka buri mukino wose ufite abantu bawukunda batazigera bahinduka umva reka nkwereke ubundi ku isi sport ruwa n'umupira w'amaguru iyindi yose jire gacuma ntagazava kuri rwo ajye gufana patriote nibishoboka gacuma nuwa reyo hari n'aba patriote hari n'aba rege hari n'abafana rege tuzi neza cyangwa n'abafana patriote kubera ko nyine bishyuwe ariko umukunzi w'umupira w'amaguru n'uwo mupira w'amaguru uwa basket n'uwa basket nta kintu kimwe giteze guhinduka rero ikintu kimwe kirahangane ikibazo gikomeye ni ukuvuga ngo ese ibi ngibi ubundi bizatu ibi bibe byatuma umupira wacu utera imbere igisubizo ni oya ntabwo uzatera imbere kuko tugifite abantu bameze gutya umva bafatira ibyemezo abantu bangana gutya uremera ko ekipi nasiyonali iri kujya gukina ugahagarika shampiyona ubundi bwo nko mu kwa gatatu tubonye undi mukino ekipi nasiyonali yategurwa ite byagenda bite uzi ibi bintu bakoze ko ngo uhagaritse ukwezi ubu ngubu ndabifata mbese ubwo uko kwezi ko baguhagarikiye iki ndabifata nk'ari amezi abiri uzi impamvu nuko kwezi niyo kwarangira bazongeraho iminsi none niyo wayongeraho none se ekipe wagira ngo ekipe zigiye kuba zirekeye imyitozo zirekeye n'imyitozo cya of course ntabwo nonsi ama ekipe muri rusange ntabwo bavuga ngo tujye gukora imyitozo ntabwo yemewe n'ese imyitozo iremewe n'imyitozo ntiyemewe urumva kujya kugaruka bizafata ikindi gihe nanone cyo kugira ngo abakinnyi babanze bongere bagire gute bakore imyitozo bamenyerane bimere harya muri iriya minisiteri mbere yuko mujya gufata icyo cyemezo mwamaje kuganiriza abatekinisiye bo mu ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru ndahamya ko bitabaye cyane abandi bose nyine biyo ndahamya ko bitabaye nise iyo mitwe yanyu itarenze 14 cyangwa 20 ningahe yabasha gutekereza ibintu byose cyangwa bimukana bigira ubumenyi buhagije nshaka biragoye kuki ibintu bimwe na bimwe tubyigiramo abanagiwe tutanabizi songira ngo rero ubwo nuko gahunda zifashe nuko byagenze bayihagaritse nyine imikino muri rusange ubwo nakwishimira ko umwe muri aba bantu bari muri minisiteri agira nka gacipe kamwe ayobora tu ariko urabona nka APR ejo noneho kugira ngo ubyemere bahagaritse ibingibi APR ejo noneho kugira ngo mwumve ko abasiporutifu bari abasiporutifu APR yari yamaze no gupimisha abakinnyi bayo oya yari yamaze kwikingiza urwa gatatu nibyo nanjye narinjye urukingo rwa gatatu kandi imagine urumva APR utabuyise uyica mu mutwe abantu bakoze ibintu urumva bo barabibona ko treve internationale itejemo cyangwa se aka karuko nicyo gihe tubonye cyo kugira ngo ni igihe bari babonye cyo gukusanya abakinnyi bose bakikinyiza urwa gatatu na Rayon Sports yagombaga kubikora umunsi ukurikiyeho polisi ikabikora kuri uwo munsi hese Kigali ikabikora kuri uwo munsi kuko bazi icyiza cyo kwikingiza jire urarwara covid iminsi itatu uraba wakize iyo wikingije iyo wikingije iminsi itatu irakoraho igataruka uraba wakize nta muntu utabona ibyiza by'ibyo bintu none wowe indame enome muricaye mushyize akaguru ku kandi ngo ngo tugomba ngo kame ngo kugira ngo natwe tugaragare neza ko turi gushyira ibintu ku murongo ngo tugomba guhagarika nta murongo ahubwo murahagarika umupira wacu ni ukuri ku imana nk'umuntu utekereza reka nkubwize ukuri murimo murahagarika mwabanje no kuzunguza ubwonko bwanyu mukabanza mugatekereza rimwe kabiri gatatu cyangwa nuko wowe wicaye muri minisiteri nyine bari buze kuguhereza karibira bari buze kuguhereza ibyo uza kurya ibyo uri buze kwambara birateguye wowe akazi kawe kari sefu ariko uri kwicara ugatekereza ku kazi k'undi muntu ukanagagarika uko wiboneye Basire reka tuvuge gutya ngo icyo ndi kubona kiri kuva muri minisiteri ibi bintu byambabaje ntabwo kiri gufavoreza umupira w'amaguru kirimo kirawica completely imikino uvuga imikino buretse imikino muri rusange ariko noneho ko umupira w'amaguru byo pointi umupira w'amaguru umupira w'amaguru ni ibindi bintu kuko ngiye reka nkwereke kuva awe muri iriya minisiteri hasi aba bayobozi bashyashya muri minisiteri rimwe na rimwe ariko ndanabwira reka tuvuge gutya aba bayobozi bashyashya muri minisiteri ni ukuri kw'imana do ndahangaha kuva bageramo nta kintu kizima barakora umupira wacu ahubwo wasubiye inyuma naho wari uri warapfuye icyo nari ngiye kukubwira tunabisozaho rimwe na rimwe ngenda bumva nyine wowe uricaye ukwezi ni gushira uzahembwa ibyo wambara birahari birateguye ufite esanse utari buze kwishyura buri kintu cyose wowe kiri ku murongo ariko uyu munsi hari umwana ukina muri gicumbi wari ubeshejwe n'uwo mushahara ariko niyo prime de match nayo ikamubeshaho nese niba ahembwa amafaranga make yari ategeye muri prime azabona uwo muntu abaye wate ariko mbere yo kujya gufata ibyemezo mubanze muganire n'imitimanama yanyu mutekereze
Madame Minister safite abana cyane rwose ashema boko dede we arabafite na arabafite ndakeka bafite mutekereze nk'abantu mwabyaye mureke gutekereza umuntu nyine ufata icyemezo bibira twigire kwindi ngingo reka twigendere ubwo twabwaga kuri apere twanayigarutse ubwo yamaze no kwikingiza twigire hanze gusa turimo dusoza nuko wiribore mu defanseri ikipe ya uvuze ariko usanga kene ikipe y'igihugu ya Cote d'Ivoire yavunitse yaravunitse ntagazagaragara bro ikomeye cyane bahise bamagara umusore w'umunya Cote d'Ivoire usanzwe ukena muri arahiri mu gihugu cya Misiri arahiri zamare kuko urebye ku rupapuro imwe mu ikipe yarafite squad ziremere harimo na Cote d'Ivoire ya cyane Cote d'Ivoire na Senegal zirimo ikipe afite nabonye squad ziremere nabonye noneho bita ubwo tunabijyaniraho Didier Drogba ndetse na Yaya Touré bazajyana ni ekipe yari kugira ngo bayiheke bita motivation. Sha, harya ngo kizatwarwa nande? Nabonye sho bundi. Igikombe cy'Afrika kiraryoshye papa. Kiraryoshye kirimo. Kuko urareba Cameroon iri mu rugo. Ifite avantage yuko buri muntu wese uri gucuruza uri kuzunguza amazi bose bari inyuma ya Cameroon. Ukagira ku ekipe afite squad nziza Senegal ifite squad. Eh bana, eh. Ejo nabandi nabonye barimo bavuga ngo ni ufite izamu riri Medouari Mendy ukaba uri kwatakirwa na Sadio Mane bashe kuyateba arahari bameze neza. Umeze neza. Watrika u Cote d'Ivoire. Ari Sebastian haramanukanye mu jini uteye ubwo. Top scorer wa Champions League agomba no kuba top scorer w'igikombe cya Afrika. Tekereza rero ikipe niba yamanutse ifite n'umujinyi ukomeye ntabwo iri muri playoffs z'imikino n'igikombe cy'isi. Ijambo rimwe abanya Cote d'Ivoire bagomba kubwirwa ni ukubona ikipe yamanukanye igikombe bagahuzwa amarere kutazajya mu gikombe cy'isi. Nicyo cyonyine cyo kubwirwa. Yaya Touré nyenyeri. Shangira ngo nibyo ngibyo rero ngira ngo twavuga ngaho wamenye se ko ekipe ya Wobita Peserio yabaye umutoza mushya amaze kumvikana n'ikipe y'igihugu ya Nigeria. Hari havuzwe ko baganiriye na Jose Mourinho. Basabazana umunya Portugal. Gusa nawe arakomeye. Uyu mugabo yatoje za FC Porto. Yatoje za Braga. Yatoje ekipe y'igihugu ya Venezuela, Arabia Saudite. Urumva ko umugabo ufite izina. So kandi ikindi tugenda nuko ekipe ya Manchester United yamaze kumugoroba yaje kuba itsinda ekipe ya Burnley ibitego bitatu harimo Scott McTominay, Ben Mee ku gitego itsinda ndetse na Ronaldo ku minota 35 ndetse na Aaron Ramsey ku ruhande rw'ikipe ya Burnley. Ya, hanyuma igice cya mbere kiryoshye cy'ibitego bine, igice cya kabiri cy'iminota 45 bashyiraho niyo bongeyeho yose imfabu sitigeze ryohera abantu kuko ibitego byose bine by'igice cya mbere abantu batekerezaga yuko umukino ubuze kurangira nka bitandatu ingahe ariko umukino uza kurangira ibitego byabonetse mu gice cya mbere nacyongera mu gice cya kabiri bitatu kuri kimwe Cristiano Ronaldo yongera gutsinda ku mugoroba konti yiwe y'ibitego ikomeza kuyizamura muri Manchester United. Ya cyane kabisa ihita iba niya gatandatu ihita izamuka Lukaku uzi ko ku munsi w'ejo yari yavuze yuko ngo ntabwo yaratangaje ngo ntabwo yishimye uburyo ngo Tusheri arimo mukinisha ndetse ngo yahinduye na systeme Tusheri kuri munsi yavuze ati natungwe nanjye kumva ayo magambo yati sinzi icyo impamvu atishimye ati tuzabiganiraho twebwe nyuma y'amarido cyangwa se nyuma y'inzugi ariko turebe icyakorwa ariko simbize Lukaku se utayishimye aka kanya nibwo akigera muri Chelsea. Lukaku rero sari agira ngo yishime bigende bite system ari gukinishwamo ngo ntimuryoheye ariko nanjye naramurebye ejo bundi kuri match bakinye na kuri match bateye na iyi match baheruka gukina baheruka kunganyamo na Brighton cyane. Eh. Uramureba ntafite imipira myinshi nk'iyo yabonaga ni muri Etel Domir. Wapi? Eh sha ntaga yibona. Ntago nyine uramureba ukabona ni umuntu utisa nyine nta nezerewe mu kibuga. Uramureba ukabona ni umuntu utanezerewe mu kibuga ni umuntu utari kiman nk'uko yari ameze mu ikipe Etel si umwami nyine. Kuko mu mwaka wa 2075 70 na zingahe n'umuntu kurambirizaho agakorerwa buri kimwe. Oya wabonye neje ubundi bwo yatsindaga igitego cya gatatu muri championnat. Wabonye yaragitsinze yego nibyo ariko wabonye ahantu yavuye yagitsinze avuye. Gitsinze kuri kona. Niyo mpamvu rero ndi kukubwira ngo no kubatsinda ibitego byinshi bishobora kuzagorana muri isi. Bizagorana. So uwo bita Pique yaje kuvuga kubwira hari umugabo uwo bita Frexa wa wiyamamaje nawe kuyobora ekipe ya FC Barcelona. Yeah, yari ari muri batora ejo bundi. Ejo bundi yaravuze rero Ousmane Dembélé uzi ko yanze kongera amasezerano. Ya bananiranwe. Bananiranwe. Byarangije noneho uyu mugabo aravuga ati rero Ousmane Dembélé ndamwumva cyane. Ntabwo kongera amasezerano muri mu mugabanyiriza umushahara nanjye sinabikora.
ati niba za hari ama ekipe arimo amuha ibyo ndetse ibirenze mwebwe ibyo mwamuhaga ati bimeze bite pikaraza aravuga ati wowe urimo uragumura abakinnyi yawe n'abandi bagende we ntasoni situation iyo uyu muhungu witwa Osman Dembele uriruka no gukora ubukwe ejo bundi mu minsi yatambutse yakoze ubukwe n'umwarabukazi uyu mugabo witwa Osman Dembele afite amahitamo agoye cyane yagize sezon mbi cyane nk'ebyiri zitambutse bitewe n'imvune n'ubuzima yarabayemo cyari kimwe ikindi cya kabiri uyu muhungu witwa Osman Dembele yifuzaga kuguma muri Barcelona kugira ngo yongere aboostinge kariyeri yiwe yongere amere neza ariko nanone hari ikipe yitwa Paris Saint-Germain ifite umujinya uremere cyane kuko Kylian Mbappé agomba kugenda na Juventus nayo irahari sije ko Juve yo ntago nyivuga Paris Saint-Germain yamanukanye umushahara uryoshye yamanukanye buri kintu cyose arabanatasha agiye mu rugo uyu muhungu yicaye atekereje ibyo Paris irimo iramubwira aterekase ibyo yambwiraga byose ubu ngo amatwi meza arimo arari arimo arazamuka kana ngo isi se Paris aya aragenda so ngirango rero reka twigendere gusa hano hari ubutumwa umuntu yavuze ngo hano kureje na Pacis muri kirezi yango hari kujyamo abantu ibihumbi bitatu batipimishije kandi ejo kwa kane umuvugizi wa RBC yavuze ko nubwo handuye abantu ibihumbi bibiri ngo ariko ngo bari mu bitaro ni bane abazahaje so nibwo nyine yarabikuriye kuri iyo ngingo twari turi kuvuga niba ari ikintu cya mbere cyamba baje senerukaga kuvuga nkumva mfite umujinya mu kiganiro none se shaho umujinya tuzawuhorana kuko kubigendanye na football reka dutahe ubwo nimugoroba nta sports center yari bazayikurikira ku munsi w'ejo reka kwanza tunifuriza abantu umwaka mwiza bose ejo ku mwaka mushya ibintu bizabiryoshye cyane ubwo umwaka mushya uzawurira he mukiriziyo n'ese arahandi ariko nani ukagira zaburi kumwe na nuza mukiriziya nuza azaza kugusura mwaka mushya muhere wa siri azaza kugusura kose reka tugushimire cyane wakoze ntugakwere uwiteka barinde mugire umunsi mwiza n'umwaka mushya muhere